Ndabasuhuje nimugira amahoro, nizeye ko muguwe neza mu Rwanda rw'iyo, natwe mu rw'ino turaho kandi dutahe cyane. Umwana w'umujene kazi ejo bundi yagize atya areba ku ikofi abona nta kintu kirimo, areba mu isakoshi abura ikintu, agiye kuri telefone asanga amafaranga 300 y'amanyarwanda. Arangije afata ka telefone ke ari kamera aravuga ati urubyiruko rw'u Rwanda turakennye. Arangije yisabira leta, ya leta warabita umubyeyi ati leta ukwiye kugira icyo ukora kirenze icyo ukora kuri iki kibazo. Umwana w'umukobwa isi yamuguye hejuru kubera iryo jambo gusa, kubera iyo video isi wumve ngo yamuguye hejuru. Ubu tuvugana ntabasha kujya ku ishuri, yagiye ku ishuri ejo bundi ngo abana baramushungera kubera gusa post umuntu umwe yakoze witwa Kabagambe, akagira n'abandi bantu bamushyigikira, imwita ikigarasha. Ikigarasha abajene bashobora kuba wenda bakunda kumvirira bakajya ni ikintu cya danje cyangwa ni umuntu kuko ruharwa, ariko nizere ko iyi video yabaye igize ikintu basigira gikomeye. Umwana ibintu yavuze ni ukuri, abantu barakennye, bahita bamwirukanyiriza kuri liste y'ibigarasha n'interahamwe n'ibyihebe. Abateroriste leta liste yashyize hanze umwaka ushize iriho abantu Kagame atinya, bahimbara, abapadiri, abo bantu. Nizere ko mubona ko iyo liste ari fake, kubera ko uyu mwana ibintu yavuze ni ukuri. Ibintu uyu mwana yavuze ni ukuri, twese turabizi, kandi tutagiye kure nta hantu bidashoboka. No muri bihugu dutuyemo biteye imbere, abajene nibo bantu batagira akazi. Okay, pourcentage yabo mbega mu bantu badafite akazi pourcentage nini bari abajene, kubera ko nta experience baba bafite, baba bakiga, baba bakiri mu butesi. Bandi magambo, umujene kuba adafite amafaranga ku isi yose birashoboka, nta kibazo. Ariko kuba mu Rwanda kubivuga gusa bita bikugira umuteroriste, nizere ko mwumva neza icyo ubuteroriste ku Rwanda bivuze. Turkumvikana? Umuteroriste mu Rwanda bivuze ikindi kintu, bivuze umuntu wavuze ibintu ubutegetsi budashaka. Ntago bivuze ko ari umuteroriste mwahura ngo akwice. Ibigarasha ku batabizi ni izina Kagame yahaye bakayumva ubwo bavaga mu butegetsi bwe bagatangira kumwamagana bashinga RNC. Kagame navuze ngo ni ibigarasha, ni inganda, ngo kandi ibigarasha bicitse. Ushobora kubura akayambuka mutinya bla cyangwa kumva RNC ukayitinya kubera ko ari ibigarasha, ariko nizere ko ngubu uri kugenda ubona ko icyatumye bitwa ibigarasha nuko nabo bavuze ibibabaza leta. Nimba umuntu ashobora gutaka agataka ikintu twese tuze, kuko u Rwanda ni igihugu gikennye, u Rwanda ni igihugu kidakora ku nyanja, u Rwanda ni igihugu kiri mu bihugu 20 bikennye ku isi, u Rwanda ni igihugu ifaranga ryacu ryataye agaciro muri iyi myaka 10 ishize ku buryo butangaje ariko guhindukira rero umuntu atatse kakeniye, kandi ko ukaba utari kuza ngo twereke uyu muntu ari kubeshya afite akazi kamuhembaya, uyu muntu kuri konti hariho miliyoni, uyu muntu ntago bigeze bazana ibyo bimenyetso. No, ikihutiye no kumukura mu bandi bana, mu bandi bajene bari bloke nkawe, bamushyira kuri liste ibyihebe. Ibi bibabera isomo, ibigarasha, interahamwe, FDLR n'ubundi tubaza muri Kongo ngira mwabanze bona ko FDLR ngari ibirombe, ngo nibyo FPR bikurikiye. Kuko ntumureba twese uko turi aha. I challenge you, mumbabare mumubwire umuntu unyereka propaganda ya FDLR
akanyereka ntigeze abona FDLR iri gushaka abafana iri kurekrita, umuntu akanyereka wenda nk'ahantu handitse amahame remezo ya FDLR, uburyo yanga abatutsi, ishaka kubica, ishaka muri bunyereke ahantu hari ijambo rya FDLR ririmo inzangano, ririmo ibiki, muri bunyereke nka website ya FDLR. Ibyo bintu ntabyo nzi, nta n'umuntu wa FDLR turahura ngiye mu maso ku maso ngambwire ngo anshishikarize kujya muri FDLR, ariko uzayumva ahantu hose. Nimba mubizi mumbwire, wenda nanjye nihera ijisho, wabona nabakunze ntawamenya. Ariko FDLR twese tuzi niyo twabwiwe na Tom Ndahiro, niyo twabwiwe na Bizimana, niyo twabwiwe na Kagame yaraka ari gushaka kujya muri Kongo. Iyi FDLR niyo tuzi, bisubiremo. Ntago ndabona ahantu FDLR, amavideo yayo nabonye ni yandi bari kumwe n'impunzi bambaye civilian bafite imbunda bien sûr, ariko nta hantu ndumva FDLR biba urwangano, nta ubifite abiduhi. Simvuze ko bidashoboka, ubwo kiraba ari ikintu gishyashya neza. Turi kumvikana? So aba bantu babi bose leta ivuga, tuke kumva iki kintu kandi tukibike kure. Ntago ari uko ari babi, ahubwo nuko babavuze ibyo leta idashaka. Uyu mugabo rero Kabagambe yasabwe kubisiba, avuga ikintu gikomeye, aravuga ngo ibi yari marabizi, ariko reka ne kuvugira amagambo, uretse twumvane igisubizo yatanze, sibyo? Twumvane igisubizo yatanze. Reka mbabwire none mberere mutazongera no kunyibeshyaho. I owe nobody any apology. The only person, the only cause I owe apology ni umuntu wubatse iki gihugu, ni cause yubatse iki gihugu, ni ishyaka ryubatse iki gihugu, ni Perezida Kagame, ni RPF n'abandi bagendana nawe neza. Abasigaye mwese, you are nothing. If you are not frustrated as he is, go to hell. N'ibintu bya go to hell, iryo jambo ntabwo ari gihe urikoresheje, nawe ariko you can go to hell. Uri umupumbafu, uri umushenzi, niba utabyumva nkawe, ngewe ndi kumwe nawe. Nzakomeza muri uyu mujyo, nzakomeza nkoresha aya magambo. Igihe muzumva nakoresheje ijambo rikakaye kurusha iryo Perezida wa Repubulika akoresha, come and attack me. Ariko igihe ndimo gukoresha language ye, you have no right to come and say what? Delete. I delete what? Wowe ungira to delete. Untegeka ndamuzi, unyobora ndamuzi, n'uyoboye iki gihugu. Messages ze simvugana nawe never, ariko aho unyura ndahazi. Igihe cyose rero wowe uza ufite ibyawe bari umva, sinzi niba uyu muhungu uranga nigeze kumubona hano kwizera crap ngo I expected to you to delete. You expect me to delete? Who are you? Wowe to expect me to delete? I can't delete. I have a conscience. Kandi ibyo mvuga mfite uwo mbivugira. Igihe cyose I sense that he is not happy with what I'm saying, I will not say it. I will delete. I want someone to tell me here that ibyo uvuga bihabanye n'ibyo Perezida Kagame avuga. That person, I will listen. If someone doesn't, umuntu abaye ataje ngo ambwire ibyo, ati ibyo Kabagambe wowe wigize whatever, ibyo uvuga bihabanye n'ibyo umusaza Perezida Kagame avuga. Hari abanyita umusaza, Perezida Kagame is 10 years older than me. Ndi umusaza. Umva aba bantu tugomba kubabwira, ntibakaze bana ngo bavuge shit, bavuga ubusa, ngo be expecting ko we are going to align. I don't align with anyone. I align with the head of state. I align with the government he leads.
I align with RPF ariyo moteri y'iki gihugu. Murakoze. mwiyumviye namwe n'iki kirimo nothing. Atubwiye ko umuntu wese utumva ibyo yavuze ari ikigarasha. Atubwiye ko umuntu yubaha arinde ku isi ari Kagame gusa. Atubwiye ko mwabyumvise. Aha niho hakomeye rero. Ibyo ari gukora arabizi. Kabiri kangahe dutatse ngo Gasuku aratukana, mureke mumufunge cyangwa mumubaze, RIB muhamagare. Kabiri kangahe babikoze? Jamais. Nta na rimwe. Kubera iki? Kuko bamutuma. Uyu mwana ku mbuga nkoranyambaga abajene ndabashimiye pe, ni intore ni ibifobagane ndabizi, ariko bahagurutse bamurwaniye inkundura. Uyu mugabo mwumva bamubwiye gusa ibi bintu, yagiye gukora iyi video na ki audio ari uko bamugeze kure, ariko yatsimba aravuga ngo ibyo arimo agize ate arabizi. Yamutinde kuri ako kantu. Ibyo arimo arabizi, gusibye Kagame nta wundi muntu wamusibisha iyi video. Ari mu kazi rero, ari mu kazi kuva leta iri kurebera ibi bintu, leta ikarebera ibi bintu bikaba, umwana bakamuharasinga, bakamukorera cyberbullying nk'iriya mwese mwabonye, kugeza ubwo atakibasha kujya ku ishuri. Mu gihugu tuzi inteko igizwe na 70% y'abadamu, nta mudamu urahaguruka avuga ati muri guhohotera umugore cyangwa umwari, muri guhohotera umukobwa. Uramwana afite imyaka 20 sivuga. Murumva ze nyine batari mu kazi. Bikanyibutsa Kaneva udageze kuvuga, se nkabashyirira hano ndakabona. Ninkabona ndagashyiraho. Ati hano abantu bose babari ikirere. Ngako. Njye nitegereza rimwe na rimwe. Hari nk'igihe duhurira muri forum nyinshi n'umukuru w'igihugu ahari. Hari uburyo dukora ba ministers muri za cluster mu magurupe atandukanye, tukagira ikintu twemeranya, tukavuga tuti iki tuzakijyana mu nama n'umukuru muri cabinet se n'iki, ukumvikana n'umuntu ikintu mukabyumvikana mukabirangiza, noneho His Excellency yakigeraho umuntu agapima ikirere mwari kumwe, akareba aho umukuru w'igihugu yerekeza, akaduka ati akabarakanza akabasafasha ijambo ati Your Excellency, ati nanjye nuko mbibona ahubwo bagenzi banjye nabonaga ari bo batabyumva neza. Kandi ugasanga n'icyo gitekerezo uwo muntu niwe wakizanye. Nta mazina ndi buvuge, aba bantu barahari. Donc puruta icyo twakugombye gukora, twamubwira tuti Your Excellency, twe twari twabibonye gutya, donc twaribeshye, ariko turafata guidance nshya kuri uyu murongo muduhaye. Ariko iteka umuntu ashaka kwerekana ko we, donc hari uburyo ugerageza kuraporosha opinion yawe niya boss, cyangwa niyo umuntu ukuyobora, cyangwa wakugeraho influence mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo kintu niyo mpamvu y'umuyobozi abeshya n'abaturage barabeshya. Hana abantu bose bapima ikirere, baza akavuga ibijyana n'abarero n'abayobozi bari gupima ikirere. So ndagira ngo rero mbwira abajene mwige gusoma hagati y'imirongo. Message duhabwa na leta rimwe na rimwe ntago ibyivuga ari byibivuga, reka mvuge gutyo. Usome, umenye gusoma hagati y'imirongo. Nimagwe ngo uyu muntu ni ikihebe, ariko wangiza agashyiraho umuntu uri kuvuga ukuri, bya byihebe byose burya nyamara ahubwo nuko bifite akantu bivuga katanyura leta. Twige gusoma mu mirongo. Kandi stage turiho no kugira ngo tumenye ibibazo dufite ibyo ari. Birababaje kuba utazi ikibazo ufite. Birababaje. Mureke tumenye ibibazo dufite.
tumenye ikibitera. Ese dukennye kubera iki? N'ahandi barakennye, ariko se hari icyizere bafite cyo kuvayo? Ese iyi leta yashyizeho amashuri yo kwiga tukarangiza management turi abantu 5,000 ariko dufite kampani 100, buriya yarebye kure? Ese abantu bavuga barema ibyo twiga baba barebye ku isoko ry'umurimo? Ese baratworoheza byibuze kuba kompeta ku yandi masoko? Nimba mu Rwanda nta soko rihari bihagije, dushobora kujya gukora ahandi, none tukaba aho ngira ngo mujye mubona nk'Abahinde. Abahinde bajya gukora imirimo mu bindi bihugu, bariga bakiga iwabo bakajya gukora ahandi kuko bashoboye kwiga, bize neza. Niyo sanse turimo. Leta ahubwo ishaka kuba iri gukanda ugize icyo avuga wese, ikaturangariza mu mashuri, ukazava mu ishuri ukuze imyaka 30 cyangwa 25, kandi maze kugira imyaka 25 hari ibintu byinshi uba utagishoboye. Wataye imyaka ya muri nyanyazi muri 9 no muri 12, nta kintu ukuyemo, utangiye gutekereza kwiberaho. Ku kibazo ufite ni ukurya no kunywa, gushaka umugore cyangwa nawe gushakwa, urabyaye, c'est fini. Wibereye umuhinzi nimba ubonye naho uhinga. Leta ishobora kuba iri kuturangaza, n'uvuze igakocora. Ngira ngo iki kintu mucyumve neza. Mpamvu leta gihagurukiye nta kindi, nuko izi icyo abajene bari gutekereza mu bindi bihugu. Bamaze kurambirwa uburyo ubutegetsi buyoboye ibihugu byabo n'ibyacu birimo, ko ubuyobozi bwacu burangaye, buri mu bindi bintu bitaduteza imbere. Kagame ejo bundi yarivugiye ati mwabajene mwe nge ntimuzanyirukankane. Yarabibasabye ati ndabizi nimugira muzakubita abandi inkoni ngiye muzandeka. Uyu Kabagambe rero nkuko yabyivugiye, ntago yipanze akazi, ntago yitumye, ahubwo arimo arafasha leta kugira ngo bacecekeshe ya majwi atangiye gukanguka, agitangiye kubaza ngo ese koko leta ntacyo yakora kuri ubu bukene dufite. Ndagira ngo nawe ukanguke, nta kindi. Simbwiye ngo ujye mu muhanda, simbwiye ngo ujye, no, ukanguke umenye ibibazo dufite, umenye n'uburyo byakemuka. Kandi ibintu byo gutesha igihe ukazakanguka nta kintu gishoboye, kuko amafaranga turi gutanga ku ishuri, amafaranga turi kujya kwigamo, cyangwa umwanya wacu turi gutanga mu ishuri, twakashuye mu bindi cyangwa twakiza ikindi kintu nyuma y'imyaka 5 kizatubyarira umumaro. Tureke guta igihe. Ibyo rero ni kugira ngo ubimenye, ukanguke. Ikindi kandi umenye ko ibigarasha, interahamwe, FDLR, ibyo byose ni ibintu leta yazanye kugira ngo abantu batavuga ibitagenda. So nuko nareshyaga uyu munsi, mukomere. Nizere ko muri bufata akanya mugatekereza kuri iyi video, mugasengera umwana w'umukobwa kugira ngo ave muri shock, kuko ashobora kuba rwose ibintu bitameze neza. Ikindi kandi dukanguke, tumenye ko FPR bitaduye ntibishoboye. Nimba uburezi yaduhaye ari buriya budukenesha, nimba ifaranga ryacu ryata agaciro ni kuri yareshya, n'ibyo ushoboye, hakenewe ubundi buyobozi ushobora kuduha ikindi kintu gitandukanye n'uyu muvune FPR yaduciriye. Mukomere, murakagira Imana, murakagira amafaranga, murakagira u Rwanda mwigengaho. Naho utaha. Cheers.